Mbonye Imana ikangutse. Imana ishobora byose rurema, irindi yitwa Nyagasani, niwe mwami abandi n'ibikomangoma, yahozeho kera twe tutaraza, ibiriho byose niwe wabiremye, natwe tuje turabisanga. Ibyabanje byose ni ibye, nta kiriho kitahozeho, natwe ntabwo turi abacu, uretse abigira ibyigenge, bagira ubwenge buke mu byiza, bakaba intyoza n'intabwirwa, ngo baba b'imbere mu bukubaganyi. Ibigeragezo bitugeraho yabigeneye kuzagenda, bagererwa bazigenga, abanyagana bageze iwabi w'abandi harabatonda, n'impamvu batahatinda si Uwiteka atuye. Igihugu kigejeje igihe ngo gihuze yacyo mihana, amahanga yagihwanyuwe agihurizweho bibe mawe, igihita kigira amahwemo. Amahoro aba amahame, amahirwe aharika amahara, amahiri n'imihame, imihoro n'imihunda, ubugome n'ubwanzi bice mu nzira izima. Abahavu babirebe bahorere bagihobere, ayo mahirwe abagereho bahindukire bahumure, bahimbarwe uwo mukiro umukene ukendere, bakeze umukiza wabo, bibagirwe ibibabangamira, bagarura isano isurwa, bavuga imisango bisange, basenderwe n'iryo sumbwe ry'iyo sano basubijwe. Abanyambo ntibazambuka, bazakenyera bakibumbe, biyunge babe bamwe aho mu burasirazuba, ibibazo byaho bihere. Habe ubuhahirane n'amahoro, bahimbaza uwabahuje, akabaha kugaruka ku gihugu cyahariwe guhesha isi imigisha. Abo mu ijomba no mu buhunde bahindukire bahundagare, bagira amahoro bahumurizwe, bibagirwa aya mahana baharanya, mu myaka yose barwana, imiryango yabo iryamirwa, imitungo yabo itundwa, ubutabazi bubataba mu nama, ineza babwirwa ari amananiza, amahanga ari yabasibaniraho. Ab'i Masaka ntibasiba kubisaba, banasa neza n'abo basatuweho, bahuza urugwiro iyo bahuye ukagira ngo ntibabaye amahanga abiri, ariko nibatekereza batuje bazagaruka ku rwababyaye, bakureho ibibatinza n'ibibatanya, batura amakoro ku nkomoko, amoko yabo yose asubire ku isoko, bagira isumbwe mu Bisirayeli, basezerera ibibasumbanya, babumwe n'abandi banyarwanda. Kenya nayo niyizicyamura, izakenyera ikeza uwo mukiro, itura ituro ry'inyiturano, yugururira amahanga azana impongano, amahoro yaho ahitiraho Imana ituye, inyanja yaho igarura iminyago, ko kwicuza gucirwa ikiru, maze Imana ica inkoni zamba, bambikwa inyiturano y'imigisha. Abo mu ihembe rya Afurika nibarita mu gutwi bazihuta, baramburira Imana yabo amaboko, basanzwe banahorana icyo gishyika, bibaza igihe ibyo bizashyika. Amahanga atagishyyamirana, amoko aretse kuryana, nta kuryamirana gusigaye ku isi, umusaruro wa buri shyanga usaza abawusangira, ibisambo byasubijwe kwa Satani, isi yahindutse ubusitani bwa paradizo, nibwo bazaza bazanye indabukirano ku gicumbi cyicaye hejuru y'isi. Abatazi bizaba babyita amazimwe, abashaka ko bizamba babyita amazina, imanza zikabazamukamo, bakanzura bashoza inzangano, bakibagirwa inzigo bibazanira. Aho kwizera ngo bave kwizima, bakirirwa bazikura ayo macakubiri, igihe bizaza bazagira muzunga, bazazubara kuko batizeye. Abazungu bibaza niba bizaza, ngo babizinzike hakiri kare, bagasanga ari umushinga badashobora gushimuta, mu bushakashatsi bubashunga, ukaba umugambi ubaganza cyangwa umutwaro batatwara urimo ubutware bubatwara, bagatinya guta igihe biteranya n'igihugu gifite amarembo y'agasani, gisangiye isoko na Yerusalemu nshya, amarembo yacyo ahuye n'ijuru, ibikingi byacyo bigera ku gicu. Mutekereza ayo matariki uwo mutwaro uzaturwa, gutana bikaba amateka, guturana bikaba iteka. U Rwanda rwabaye rwose amasezerano asohoye, amahanga akarwisunga, bakisabira gusa narwo rukayabera umuhaka, amahora ruhoreraho.